Naho se RPF yo, RPF rega yo buri ifite sisteme yayo yubakiye mu gihugu cyayo. Oya nkubwire rwagafiri bino bintu abahutu bari gukora wagira ngo ntibahunze ahubwo bashimye gushyitsi. Bararya bakanywa bakagira ubwo bakarongora. Bakarongora abavuna muheto. Hari umuvuna muheto wo muri Ntuze utuye muri Amerika wigeze kunywa ararongora maze arangije arantuka. Ku rubuga oya amikira kuri WhatsApp muzana abantu ngo we mushenzi utukuza idini ukuko arakize ngo we masikini ubundi umushenzi ndimbwa ngo barakize bukeye mu gitondo nyibeshyaho bukeye bagirwa ke bari badutse kubera nyine bari nutse bari kuri breakfast style nyine batsinze byasinze yibagirwa yuko arayadutse namukoreye nakubwira ngo nanjye n'ibyakura wamuriye agafaranga ndabizi ubwo umuntu agahita akubereye guhereza nk'amadorari 1000 cyangwa 2000 ngo yamerekana yakwisinga n'abavuga ati n'ubundi tanzwe diyo erega uyu mukino wo kuri izi mbuga buriya ntureba na Kigali irabizi urumva nti na Kigali irabizi hari ababaho gusa bagira ngo bacyatse babone aho birira. Oya reka nkubwire njyewe ubwanjye hari igihe ngira ngo nkabona umuntu arampamagaye ankubise amadorari 500 300 200 imbere y'amagambo ku mugaragaro. Sha wajya unyoherezaho nkiriraho sha ejo bundi bavuze ko turi ikigingo cya padiri na ntuzana ntagara ibihumbi 300 by'idolari ni 300 300 magana ane bavuze ibihumbi 300 ni 300 ndakumva neza warabakocoye narabyumvishije ndabase ibi bintu nibyo ni ukumubeshyera ariko namurashe ibihumbi 500 by'idolari nawe ahita agera arya ibisigaye noneho ni ukuvuga ngo ubwo ngubwo cyanaho imana mwaragikubise ntagara asigarana 150 nawe witwarira iry'itanu nose padiri yabikoze ate ntagara atabizi ntagara ariko njya numva ari n'umuntu w'umugabo afite ibitekerezo bizima. Oya atenda gufata ibyemezo. Oya ntagara aratekereza namwumvishe. Oya ntabisaza afite. Ntagara ntiyasaze n'icyo gihugu cy'abanyarwanda. Erega burya umuntu uhagana na leta bisaba ko aba yarashyira afite mu kutu k'umusaza. Se numva umuntu yarwanya leta n'abereye abantu n'indi. Ninde uzi ko buriya mpagara uriya mwanya ari musumbwa nawe wakwicarwamo na Muremayire. Muremayire se ntakora nayo ntabwo arakora nawe ninde Muremayire sara ni Muremayire we ntakora agenda avuga nawe ndimo ntegereza umugabo yafata ibyemezo yarwanya abantu buriya koroneri Gwado yarwanya abantu wo muri FRN Gwado umuhaye amafaranga Gwado umuntu yarwanya abantu niwera uzi ko bariya basunga na kiriya gisazi igihe kiri bagihetsira kibonye amafaranga byabakubita Getiri nawe hari igihe ariko maze n'iminsi ntamwumva sinzi ibyo yabaye muri iyi minsi ntabwo ndamwumva neza asigaye acecetse cyane u Rwanda rwaguje ishyano kugira ngo Getiri yabore urukundo rwawe rwanafata ngo ni perezida w'iki
guhandara kuva ryari nibyo ngarwanya ariko uzamufasha se uzamufasha ndakumva mfite umugore ndashaka yuko umuntu uzankoresha azagura inzu y'umuryango wanjye wo kubamo nziza.